banyamasengesho bakristo muri mu rugendo, mukanguke dukorere Yesu, mukanguke tuvuge Imana, mukanguke. Twongeye kubashimira. Amahoro Imana nabane nawe cyane, kandi ubuntu bw'Imana butindane nawe cyane. Wowe udukurikiye kuri Ndi Umukristo TV, amahoro Imana nabane nawe cyane. Twongeye rero kwishimira kubana namwe muri uyu mwanya w'ijambo ry'Imana. Uko nyumva kose wihangane, nasaraye maze iminsi ndi kwigisha, ariko bibaye ngombwa ko nongera gufata kano kanya. Uhabwe umugisha rero, kandi ubuntu bw'Imana bubane nawe cyane. Ariko nongera kukwibutsa gukora share, gukora comment, n'ibindi byose Imana yagushoboza gukora. Imana yacu ikugirire neza cyane. Ubwo rero tugiye gusangira ijambo ry'Imana. Twenda gusanga hano mu gitabo cy'Abami, hano mu gitabo cy'Abami mu bice byaho ni bitatu. Igitabo cya mbere cy'Abami, dusome mu izina rya Yesu. Ni ibice bitatu, turasoma dore ku murongo waho wa 4. Tetere y'amagambo yaratubwira ngo Salomo asaba Imana ubwenge. Ngo umwami Salomo ajya i Gibeyoni ahatambira ibitambo, kuko ariho hantu h'ingenzi hasengerwaga. Ahatambira ibitambo 1000 bikongorwa n'umuriro. Aho i Gibeyoni niho Uhoraho yabonekeye Salomo nijoro mu nzozi. Imana iramubwira iti, saba icyo ushaka ndakiguha. Salomo arasubiza ati, wagiriye ubuntu bukomeye umugaragu wawe data Dawidi, kuko yakugenderaga agira umurava n'ubutungane n'ubudakemwa. Ntiwaretse kumugirira ubwo buntu bukomeye, uramumpa njyewe umwana we, musimbura ku ngoma nguko biri ubu. Ni koko Uhoraho Mana yanjye, ni wowe wanyimitse kugira ngo nsimbure data Dawidi. Ariko kandi ndi ng'umwana muto cyane utazi icyo icyatsi n'ururo. Turasimbuka tujye ku murongo wa 16. Ngo igihe kimwe abagore babiri b'indaya baraje bahagarara imbere y'umwami. Umwe muri bo bagore aravuga ati, nyagasani, nje n'uyu mugore tubana mu nzu, nayibyariyemo umwana ndi kumwe n'uyu mugore. Nuko hashize iminsi 2 mbyaye, uyu mugore nawe arabyara. Twari twenyine, nta wundi wari muri iyo nzu uretse twembi. Ijoro rimwe umwana w'uyu mugore arapfa kubera ko yamuryamiye. Nuko rero nyagasani, uyu mugore abyuka mu gicuku nzinziriye, ajyana umwana wanjye wari undyamye iruhande, amuryamisha ku buriri bwe. Noneho uwe wapfuye amundyamisha iruhande. Bukeye mu gitondo ngangutse kugira ngo nje konsa umwana wanjye, nzanga yapfuye. Ariko umaze gucya mwitegereje neza, nzanga atari umwana wanjye nibyariye. Akira ijambo ry'Imana. Imana yacu ishimwe cyane. Indego ngira ngo nguhemwere ijambo ry'Imana, ndagira ngo ngwebutse kongera kurinda icyo wagabiwe, urende icyo wahawe. Neco ngendereye, neco ijambo ry'Imana nshaka ko tuganira. Dusome amagambo menshi, ariko ndagira ngo nongere ngwebutse kurenda icyo wagabiwe. We mushiki wanjye, we mwene data, urende neza icyo wagabiwe. Koko namaze kumenya neza, yewe mucuruzi, abazi wawe bose guhaha siko bagukunda. Wowe ufite akazi, abazi kugusura mu kazi siko bagukunda. Burya hari n'igihe baba baza kukuneka. Yewe muntu upangisha, wowe ufite abantu upangisha, abaza gutura iwawe burya siko bagukunda. Haba harimo n'abaza kuneka. Witonde rero urinde icyo wagabiwe. Tumaze gusoma ijambo ry'Imana,
twumvise ko dusomye umwami witwaga Salomo. Uyu Salomo akomoka kuri Dawidi. Dawidi uyu nguyu yagize amateka. Dawidi uyu nguyu yayoboye ari Imana imushizeho, irangije imuhereza isezerano. Maze kumusezerano bitewe nuko yari yanejeje Imana, Imana iravuga ngo wowe Dawidi ubwami bwawe nzabukomeza, ingoma yawe nzayishigikira, ingoma yawe kandi no musaza bwawe ntabwo uzabura, mu rubyaro rwawe sinzabura muzicara ku ndebe yawe kugira ngo ubwami bwawe mbukomeze. Imana dusanye kandi tindane nawe cyane mwene data. Igihe cyarageze Dawidi abaratashe ngo kabandi bataha, ariko meco gihe cyose Dawidi yayoboye yateguraga Salomo. Imana yacu ishimwe cyane, yaramuganizaga, yamara kumuganiza kwa Salomo mwana wanje ujye umenya Imana ya so Dawidi iyo nakoreye nabari uzakorera. Haleluya. Imana yacu ishimwe cyane. Ndagira ngo ubwire burya ndakiba cyiza ngo kuvuka mu rugo rw'abakristo. Shuti yanjye, Imana yanjye kwegere kandi tindane nawe, koko iyo wavutse mu rugo rw'abakristo nawe ubukristo urabukurana. Yavutse mu rugo rw'abantu basenga nawe urasenga. Uriya muhungu rero witwa Salomo kuba ari muhungu wa Dawidi, bwami bwaramufashe ndetse buramukurikirana, ariko ndakende cyabiteye kwari kugira ngo Imana isohoze isezerano yagiranye na Dawidi. Yamubwiye uti umva Dawidi, ubwami bwawe nzabukomeza, mu rubyaro rwawe nduzabura wo gusimbura, kandi ndebe yawe izahoraho ibihe n'ibihe. Imana twegere kandi tindane natwe cyane. Gere kigeze Dawidi abacoye igihe, Salomo yema ingoma. Mu yandi magambo yicara mu ndebe ya se, ariko kwicara muri ya ndebe yayicayemo afite ubwoba. Shuti yanjye nawe hari indebe Imana ikwicajemo ariko wegera ubwoba. Neba waravuganye n'Imana ndacyo uzaba. Hari akazi Imana igiye kuguha, hari akazi urimo se cyangwa humura. Neba ari Imana avuganye nawe wegera ubwoba. Salomo aravuga ati ko byagenda kose data yubashe Imana, kandi Imana data yubashe nanjye ngomba kuyubaha. Atomera abahanuzi bose, abakuru n'abatoya, abashira mu kibuga arababaza ngo mwebwe mwasenge mu nsengero nyinshi, mwazamutse udusozi twinshi, none mu ndangire ahantu muzi hari agasozi kuruta utundi. Buriya muri Rwanda Imana yacu ishimwe cyane, hari ahantu henshi ho gusengerwa, ariko nagira ngo ubwire ahantu hose ho gusengerwa si ko haba hari amavuta. Kandi umuvuga butumwa yaravuze ngo agacero na amavuta. Hari urusengero ruba rurimo amavuta, hari agasozi kaba kariho amavuta, n'abahanuzi ni benshi, ariko hari umuhanuzi w'umunyamavuta, n'abavuga butumwa nabo ni benshi, ariko burya bose siko ari abanyamavuta. Salomo rero amaze gutomeza abahanuzi ngo bamurangira akanunga, bamurangira agasozi gashobora kuba karuta utundi dusozi. Abahanuzi mwaratangira none se tujye za Kizabonwa, tujye se za Kanyarira, tujye se za Mburamatare, tujye se za Muhungwe n'andi yashatandukanye dusanzwe dusengera, tujye se za Rubavu. Ariko barareba bashyira ku munzani basanga kari agasozi Gebeyoni, ariko gasozi gasumbye utundi cyubahiro. Haleluya. Imana yacu ishimwe cyane. Babwira Salomo bati Gebeyoni nyakubahwa mwami, turahagutoranirije, hariya ho turahazi, abantu benshi barahageze barasubizwa, abantu benshi barahageze, Imana umva isengesho ryabo. Salomo baramushimira, bamaze kwamushimira ashaka yasikoti, ariko ngo mwami wamaze kwema ingoma ugiye gusenga, ntabwo yagiye n'amaboko gusa, ntabwo yagiye n'urutwe gusa, yafashe abagaragu n'abasha afata mu matungo ye. Bibiri yambwiye ngo yafashe ibitambo by'intama 1000. Haleluya. Arabizamukana, maze kubizamukana bageze Gebeyoni bubaka igicaniro.
afata intama ya mbere ayishiraho, Imana iraceceka. Fata intama ya kabiri, Imana iraceceka. Fata intama 10, Imana igicecetse. Zigera muri 50, Imana igicecetse. Buriya hari amasengesho uri gusenga Imana ikabicecetse, ariko nubwo icecetse humura iri gukora. Humura iri gukora, huko uzatungurwa. Zatungurwa no kumenya Imana iri gukora. Zatungurwa no kubona ubushake bw'Imana, kuko ni kubona ubushake bw'Imana buri kuri wowe. Witinya, Imana irakuzi, Imana iragusobanukiwe. Imana izi amazina yawe, iziri Kristo, iziri pagani, izi neryo baguhimbye. Haleluya, Imana yacu ishimwe cyane. Salomo aratamba, ageze mu ntama 80 atangira gukondana abahanuzi. Ndabate none cijoro riguye mukaba mwambwiye ngo kano gasozi Imana yumva vuba, kano gasozi Imana yihuta cyane gusubiza. Njewe naje kwisabira Imana ubwenge, none ndabona Imana kwaka gasozi ndabwo ndi kuhabona Imana. None bigende gute? None ndakora iki? Yarasigaranye intama 20, arongera afata izende 10 azishiraho, Imana iraceceka. Afata 10 zisigaye, bati ubundi zose nazizaniye Imana ngo nzishire ku gitamba. 10 zisigaye azesizeho, atangira abona ibimenyetso byuko Imana iri hafi aho. Bone ndaho yari yagiye, Imana yari mwegereye. Bone Imana yari hafi. Imana yari kugira ngo abanze birabitama ziriya ntama 1000 yazamukanye, abanza zishireho. Shuti yanjye, wasengeye heshi, wakoza 7, Imana iraceceka. Wakoza 3, Imana iraceceka. Wakoze 40, Imana iraceceka. Nje numva ngwane n'abantu bagiza mu minsi 120. Nje gusenga kwanje ni 40. Niho nagereje, ariko nagira ngo mwere mwebwe basenzi, nobye Imana icecetse ariko irahari. Haleluya, nobye Imana mubone dakora ariko Imana iri gukora. Ndagira ngo mbwere wongurikiranye, aho uri hose, aho wicaye hose, mu nzira uri kugenda, aho wicaye muri saro, Imana iri gukora. Aho uri mu muhanda uri kugenda, Imana iri gukora. Aho wicaye mu kazi, Imana iri gukora. Wo maze gufungura hano kuri televiziyo ndi umukristo, ndagira ngo utangarize Imana iri gukora. Wo rukora kano ka video, Imana iri gukora. Nyikiriza ngo amina. Imana cyishimwe cyane. Imana iri gukora kandi umunsi ije byose bizazira rimwe. Imana yacu gusange wicike indege. Ngo maze Salomo aryamye hari nijoro, ariko yari yatangiye kubona ibimenyetso. Nawe hari ibimenyetso watangiye kubona. Watangiye kubona imirasire, watangiye kubona ndetse buriya uri kugise. Ndagira ngo ubwire, bone ndagise nda mwana, ndagise nda mwana. Umwana ndawe ari kigese gihari, ukagondera ikibambasi, uceseremba hasi, ucerekanga hasi. Imbere yaho gatoya hari umwana w'umuhungu, imbere yaho gatoya hari umwana w'umukobwa. Shuti yanjye kandi shuti ya Yesu, ndagise ndabwo umwana baraboneka, hari n'ababyara ari ndagise, ariko tubyita ko biba bitunguranye. Ndagwe biba byateguje, ibyo niba bitunguranye. Ariko umugore ari bwane gisara babara, ariko abonye umwana amwihutishiriza mu gituza. Mana yacu dusange kandi tindana nawe cyane. Salomo ngo abegeze mu ijoro, ahonekereye gatoya, Imana bayamanutse yo kabyara. Mana yacu ishimwe cyane, bayamanutse Mana yo kabyara. Mana ishimwe, senjo giye kwiha abana, Imana arabaduhaje. Ubu turabana b'Imana, ariko ikomeza ibyara abandi, ibyara abandi bavuga butumwa, ibyara abandi bahanuza ingarabandi, ibyara abandi basenza ingarabandi. Haleluya, Mana yacu ishimwe cyane. Imana yo kabyara yumva isengesho rya Salomo. Maze kumva isengesho rya Salomo, eberorutse ati Salomo mwana wanjye, niki waje kunsaba? Salomo atumva Mana, wagire data Dawidi neza,
wamuhaye indeba y'ubwami, waramukunze umuha gukomera, abami n'abami baramuyoboka kandi baramukunda, agera icyubahiro kandi abantu baramwubaha. None uyu munsi ni njyewe wicaye ku ndebe ye, kandi rwose ndi umwana mutoya, sinzi iyo biva, sinzi n'iyo bijya. None icyanzanye ku musozi Gibeyoni ni ukugusaba ubwenge, ariko uzirikane ko turi ku ijambo ngo rinda icyo wagabiwe. Renda icyo Imana yaguhaye, renda icyo wagabiwe muntu wanjye, renda icyo wagabiwe muntu w'Imana, renda icyo wagabiwe inshuti y'Imana. Mana twegere kandi tindane nawe cyane. Ngo Salomo agiye kwatura ijambo avuga ngo none nyakubahwa Imana, ubwo wagiriye data Dawidi neza nyinshi, none ukaba umbaye ubwami, ndakwinginze unyihera ubwenge, unyihera ubwenge. Kino gihugu ngiye kuyobora kirimo abantu bakomeye, kirimo abantu boroheje, kirimo abanyamashuri. Mana yashishimwe cyane. Ndagira ngo ngwebyerere wowe ungorikiye, waba muri Afrika, waba muri Aziya, waba hirya no hino za Australia, saba Imana kugira ngo irende cyo yaguhaye, kugira ngo irende cyo yavuganye nawe. Salomo hari kuzamuka ndebwari ubwenge gusa, hari harimo no kurindwa icyubahiro, hari harimo no kurinda ubwami Imana imuhaye. Mana ishimwe cyane. Ndagira ngo nongere ngwebutse, rinda icyo wagabiwe. Haleluya. Renda icyo wagabiwe, renda icyo Imana, renda imbano Imana yaguhaye. Ngo ariko ngo Imana yumva isengesho rya Salomo. Nubwo Imana idatangara, ndagira ngo nongera ngwebutse, twebwe abantu ni twebwe dutangara. Uyu munsi Imana yongaburira kuko bivuye ahantu ndatekerezaga ngatangara. Uyu munsi Imana yonyambika, uyu munsi Imana yokwambika, yakugaburira kuko bivuye ahantu utatekerezaga ugatangara. Ngwifuriza abagutangaza, ariko Imana yo ndabwo igitangara. Ariko nubwo idatangara, yarebye uriya muhungu witwa Salomo, aravuga ati yo, Salomo asimbuye abami benshi barimo na se Dawidi n'abera. Nibwo mbonye umuntu usabye gutya, n'abera nibwo mbonye umuntu wazamutse umusozi, ataje kunzaba ubutunzi, ataje kunzaba icyubahiro, ataje kunzaba ngo ababishabe bapfe, ataje kunzaba ngo abamurwanya baje bagwa imbere ye, ukakanyisabira ubwenge. Bone inshuti yanjye, hari ibintu bigera muri 5 byateye Salomo kuzamuka. Icyambere, yari asembuye umwami ukomeye witwa Dawidi. Icya kabiri, hari bene se wa Dawidi nabo bifuzaga yiriya ndebe y'ubwami, ariko bari bayibuze. Hari benshi bari kurwanira indebe yawe, hari benshi bari kurwanira akazi kawe, ariko niba baravuganye n'Imana, ndoje uhangayika, ndoje ugere ikibazo, uburyo ryama wezegure. Icyo usabwa ni kimwe, ni ugukiranukira Imana, ugakora ibyo Imana ishaka. Ufite akazi mu gihugu kitari cyawe, ufite akazi mu batari bene wanyu, ariko icyo icyambere no gukiranuka. Kandi aya makuru urayamenye, kano kantu nakura kamenye. Ariko renda icyo ufite, renda icyo Imana yaguhaye. Mana yacu ishimwe cyane. Hari bene se ba Dawidi bari bakeneye iriya ndebe, ariko Imana itareba nguko abantu bareba, iyitoraniriza Salomo. Mana yacu ishimwe cyane. Nshuti y'Imana kandi nshuti ya Yesu, Dawidi Salomo gusenga, yarasimbuye umwami ukomeye, gutegeka nakagira icyubahiro, nawe agatinywa, agakundwa. Ngase Dawidi byari bizagorana. Ndagira ngo ngwebwerere, ni ngo umuntu umwe ndavuzamo iki gihugu, cyangwa se hano mwaka karere kacu k'ibiyaga bigari, hari umuntu uyoboye igihugu kimwe ndavuze, ariko wowe urakizi. Ni umugabo yakuye igihugu ahantu habi hatoroshe,
undi uzaza akayingayinga, undi uzaza akanyeganyeza, undi uzaza akayobora ngawe, bizamugora. Cyakora nasenga Imana izamuha ubwenge ngo ubwo yahaye Salomo. Nyikiriza ngo amina. Nubwo uri kuri telefone, nubwo uri kuri televiziyo, vuga ngo amena. Salomo rero nawe kuba yaragiye gusiba, kuba yarasembuye umwami witwa Dawidi muza amateka ye. Yararwanye ahigana Sawuli, yica ibihumbi, yica inzovu, arategeka biremera. Mana yacu ishimwe cyane. Imana rero ebe mwihera y'ubwenge, imaze kumuha ubwenge, ravuga ati noneho bwanza by'ubwenge ndabuguhaye. Hereye none ndabuguhaye, bufate ubumanukane, nguhaye gukomera, nguhaye igitinyiro, nguhaye icubahiro, ndetse n'ibindi byose utatekerezaga ndabikwemereye. Salomo yamanukanye na escort ziwe, ageze mu rugo araryama. Bukeye gatatu hirya yaho gatoya haboneka indaya ibiri. Ndagira ngo tugane ku musozo. Ziriya ndaya ibiri zose zakoraga umwuga w'ubusambanyi. Ziriya ndaya ibiri ubone ndandaya igitwita, barasama bakazikuramo, ariko zereyazo kuko kwarugira ngo Imana yerekane uwo yahaye ubwenge ari we Salomo, bazitarinda biremera. na sosemera gutweta ziriya ndayo zo zari zasamye. Ariko igihe kigeze cyo kubyara, umwabyara bwa mbere, ziriya ndaya ibiri zabaga mu geto imwe, ariko zose ari indaya, zari zibiziranyeho, zari zibiziranyeho. Mana dusange kandi Yesu atugirire neza. Ariko igihe kigeze shuti yanjye, zirabyara. Zimaze kubyara, imwe ibyara bwa mbere, hanyuze mwe mesatu, ende nayo irabyara. Buriya ziriya ndaya ibiri zabyaye uduhenja tubiri mu nzu imwe, baryamye hamwe mu nzu imwe. Nngo umwe aryamira umwana we nabi, amuryamiye arapfa, ava mu mwuka. Amaze kuva mu mwuka, amwitegereje asanga yapfuye, akoze ku gatima asanga byarangiye, ndetse yumvirije neza asanga kana byarangiye. Ariko akebutse hirya ku gitanda cya mugenzi we, asanga undi yasinziriye, asanga undi yaryamye umuhezayo, asanga undi yaryamye ubuticuru. Shuti yanjye ukanguke, shuti yanjye ukanguke kandi waguke, wongere ushaka ubushake. Koko iyo senziriye uranyagwa, unyagwa cya kindi wakundaga, unyagwa agaciro kawe. Iyo wasenzereye uranyagwa. Umwana baramujyana iyo wasinziriye. Banyamasengesho bakristo muri mu rugendo, mukanguke dukorere Yesu, mukanguke tuvuge Imana, mukanguke bwiza bw'Imana bubabeho. Wa wundi wapfoshije amaze kubona mugenzi we yasinziriye, icyo yakoze yaratirishije, afata umwana we wapfuye aramujyana, aterura umuzima gahoro gahoro. Amaze guterura umuzima ahashyira uwe wapfuye. Nawe nyumvira, wa wundi muzima aramutwara amushyira mu gituza cye, undi yasinziriye. Kanguka mugenzi wanjye, kuko ibikwasamiye birahari. Ariko natangiye ngobwira nti rende cyo wagabiwe, rende cyo wahawe. Natangiye ngobwira nti renda akazi kawe, renda umwanya wawe. Hari abawushaka, iyo nzu ukoreramo hari abayishaka, aho muri resitora, iyo mangazini yawe hari abahashaka. We muganga hari abashaka umwanya wawe, we dogiteri hari abashaka umwanya wawe, we muyobozi mu kigo runaka hari abashaka umwanya wawe.
rinda neza icyo ufite. Indaya ebyiri zebanye abana, wa undi waryamye ngo yicure akabakabye ngo yonse umwana, asanga akana ndabwo kari guhumeka, asanga akana byarangiye, arangera arareba abona akana byanze, araterura ashyira mu gituza, abona umutwe uri kugiriye, aravuga ati uyu mwana yapfuye, aramuryamisha, aritonda, ariko arebye abona ndaho umwana ari uwe, abona umwana asuwe, abona umwana asuwe. Nawe tondusha ishozi, hari abashaka kukunyaga, hari abashaka kugutwara icyawe. Rinda neza icyo ufite. Mana yacishimwe cyane, nyikiriza ngo amina, nyikiriza ngo amina. Niba uri gufashwa wongera ngo amena, haleluya. Ariko ngo mudamu arebe abona umwana asuwe, abwira mugenzi we atumva tugenda, ndekwetegereza ngamona umwana yapfuye, ariko nareba ngasanga atari uwanjye. Nyereka uwawe turebe, nyereka uwawe ndebe, nyereka uwawe nitegereze. Undi arorogosora, arebye wa wundi wo batereshereje, abona umwana muzima ni wowe, abwira mugenzi we tari kuzi uko byagenze, uno mwana muzima niwe wanje, wone wapfuye niwe wawe. Wasanga waryamye nabi ukamuryamira, ariko wanjye ndamuzi, ntabwo namuyoberwa, wono niwe wawe. Indaya ibiri zirarwana muri geto, nawe ndebera ku gafilime, indaya ibiri zirarwana, zikubitana amakofi, zirazonguzanya. Abo koza gutabara baza gutabara, bano barahorora. Bamaze kwinjira basanga umwe na gatumbi, basanga undi ni muzima, bumva ibyabo, bumva biraremereye, bumva ndacyo babikoraho. Bageze kwa mudugudu birananirana, bageze mu kagari birananirana, bageze mu karere birananirana, mu bacamanza birananirana. Bahamagara Salomo nyirigihugu, ariko ari Imana agiraga ngo yiyubahishe kuri Salomo. Imana yacishimwe cyane. Salomo ngagere kuri tere, Salomo ngagere ku ndaya ebyiri, arazitujisha. Vuga ngo arazitujisha. Amaze kuzitujisha abate wecara, nawe cari hano, twadutumbi bari badufite, wa undi baguraniye yari afite agatumbi, ariko aho umwana wari yarari kuhabona. Wa undi wibye umwana nawe yari afite uwe. Salomo yumva ibyabo, amaze kumva ibyabo, abadamu bashwanira imbere ye, bashwaniye imbere ye, arabe yatumva tugendane, ibyanyu nabyumvise, muri babiri kandi mufite umwana umwe muzima, none biragenda gute? Icyaba cyiza rero mureke mbere kuko ngiye kubigenza. Mwese uno muzima, we ngo nuwawe, ndati na nuwawe, ndikanze mubagabiri. Yemye mwabadamu mureke uyu mwana mubagabire, necyo kire ubafashe. Wa undi ufite umwana muzima kandi ataruwe, cya gitekerezo cya Salomo abarageshegikiye, ati yegurata, yegurata nyakubahwa, mutugabire twese tumubure. Wa wundi wamwebyari ufite agatumbi atumva nyakubahwa mwami, nubwo bimeze gutya, nubwo yanyebeye umwana akagira akanyiba, ariko ngenzi ko uyu mwana muzima ari we wanjye, none hogire ngo mumwice. Buriya kuko urabona wamucamo kabiri, twese twaba duhombye. Huko namwijyanire, Imana nizaca urubanza, Imana nireba ibishwe, Imana nireba mu mutima, namwijyanire, ariko ntabwo nabonamo umugabo kabiri. Salomo ati sawa, ati uwo mwana muzima mumuzane hano. Baramumuhereza, abati wowe ufite uwapfuye, mushyire hasi. Undi ati akira umwana wawe, nyikiriza ngamena.
kameramani. Haleluya, Mana ishimwe cyane. Salomo rubanza abarukemuye neza ati nabibonye, ufite imbuwe niwe nyiri mwana, ufite imbuwe umugereye imbuwe, ndabisobanukiwe. Uyu mwana muzima nuwe. Ye mubyeyi, fata umwana wawe, nawe we fata umupfu wawe, wa mujura we, wa gisambo we, wagize kuba indayo ugira n'ubujura. Ati kwanza hari n'amategeko aguhana, bajye guhamba uwapfuye, we tujye kugufunga kuko uri umujura. Abari aho ngaho, ababyeyi batera imbundu, abagabo bakoma mu mashyi, abandi barivuga, abandi bahimbaza Imana, baravuga Imana ishimwe. Salomo ari kugera ikirenge mu cya se Dawidi, ni umunyabwenge. Imana iduhaye umunyabwenge azajya aca imanza neza. Salomo aratangira arasingizwa, Salomo aratangira baramurata. Indebe ye Imana irayikomeza. Ngana ku musozo mugenzi wanjye, indebe yawe Imana niyikomeze, ariko m'ibyo byose Imana irinde icyo yaguhaye, urinde kandi nawe icyo wagabiwe. Mana yacu ishimwe cyane. Turarangije rero, witeka kumbera umugisha. Niba hari byari bitagenda neza mu buzima bwawe, hari ibyo wabonaga bero umusozi imbere yawe, ndagira ngo ngwezeze ku mwaka kanya kwaya masaha ukorekerana iyi video kuri telefone yawe. Pepera Imana, vuga uti Imana uhabwe icyubahiro kuko uje kundwanirira. Mana kumbera umugisha. Dusengane. Mana data wa twese, uriho kandi uzahoraho, zina ryawe niryubahwe, bwami bwawe n'ubwiteka ryose. Uyu mwana data yaracitse indege, uyu mwana data yambuwe akazi, uyu mwana data yoraganwe ku ishuri, uyu mushiki wanje we yarateze amakerero, byaranze baramureganije, ariko ushimwe kuko wongeye kumuremera bundi bushya. Nuhabwe icyubahiro, ngatindana nawe, murinde kandi umufashe, ni mu izina rya Yesu, amen amen. Wowe ndeze amatwi, wowe wumvishije ijambo ry'Imana, kora share, comment yawe irakenewe. Mana yacu ishimwe cyane. N'ikindi cyose washobora gukora ugikore. Mana ikumbere umugisha kandi uhabwe umugisha nawe, amen.